ariko noneho ikindi cyagombaga gutangarizwamo ni kategori zigomba kuzahembwa tariki 30 z'ukwezi kwa gatanu. Birumvikana ni nyuma y'iminsi 5 shampiyona ishojwe muri Kigali Convention Center. Hanyuma ibyiciro bizahembwa ni best player of the season. Nari nabahaye igitekerezo ngo tugerageze gutekereza twabigiramo twihuta nka batatu wese ataye nka batatu. Best umukinnyi player of the season. Best player of the season. Abakinnyi beza ba saison mvuzemo nka batatu. Uwa mbere navugamo Forngayi, nimero ya mbere nabanje. Nimero 1 Forngayi muri iyi saison. Nimero 2 Nije na Clement. Nimero 3 Sheikh Jibril Watara. Abo bakinnyi batatu nibo banjye, ariko uza on top akaba ari Forngayi. Wowe abakinnyi batatu beza nashyiramo kapitene wa Rayon Sport Muhire Kevin kuko afite assist nyinshi. Undi mukinnyi nashyiramo Ruboneka nawe yize saison nziza mu by'ukuri. Hanyuma na Umar Aba w'ikipe Bugesera top scorer kugeza ubu ngubu. Wowe Rugango Forngayi arimo. Urebye imikino yamaze adakina kandi agakomeza kuyobora kugeza amagingo aya. Nkafata undi mwana nashyiramo n'Indera. Nashyiramo nibyo rutazamu wa Bugesera nawe il a bien travaillé quand même. Urebye uburyo afashe equipe ya Bugesera arindimuka akabana bari mu bare guhatana kuri uburyo afashe equipe ya Bugesera kugoma mu cyiciro cya mbere nabarimo. Undi nashyiramo ninde nashyiramo nashyiramo ariko turaza kumushyiramo wenda mu bazamu. Nashyiramo Ishimwe Pierre. Hanyuma ngiye bazamu bagerageje batatu ngiye nashyiraho Muhire Keve, nashyiraho Umar Aba, nashyiraho na Sheikh Jibril Watara. Hanyuma coach of the season aha rero birakomeye cyane kuko abatoza barirukanwe. Abatoza niburi 10 barirukanwe batangiye saison, ariko n'abataritangiye harimo abatoje imikino myinshi fatika twareba nk'abagize impact igaragara mu by'ukuri. Nafata mbere na mbere umutoza urimo gutoza equipe ya Kiyovu uyu munsi yitwa Yego Malik Wade. Namushyiramo kuko urebye run Kiyovu ikoze mu mikino nka 15 iheruka ne impressionnant. Ukazanamo umutoza equipe ya PRFC quand même, equipe isize iri ku mwanya wa kabiri. Nkazanamo undi nindese y'abatoza banje batatu. Umuntu bita Robertinho nge agomba kujyamo. Na Robertinho nanjye mushyizemo niwe watoje Leon Malik Wade, Robertinho na Darikonovic. Okay, nge ni Afam Lotfi kuri nge murikije imikino yakoze. Hakazamo umutoza Rwaka Claude nyuma yo gufata Rayon Sport mu by'ukuri yagaragaje ko nawe ari umutoza imikino itatu atoje ingana Rwaka atoje imikino myinshi. Rwaka yatoje match ya mbere ya shampiyona yatoje yari match ya Muhazi ariko twari imikino mike. Ni Muhazi urumva Ingoma ahitajya i Rubavu. Hari yatoje Kigali imbere ko agira Rubavu. Yari cyari gikombe cy'amahoro match ya Polisi. Cyari gikombe cy'amahoro yatoje match ya Polisi. Oya tuvuge muri shampiyona. Ko ni mini shampiyona. Rwanda Premier League. Yatoje match ya Muhazi, atoza match ya Etincelle. Ahita yakira nde nyuma ya Etincelle. Ese yakira Rutsiro. No. Yatsinze Rutsiro. Nibyo yatsinze Kigali. Yatsinze Rutsiro Kigali. Match 3 season. Match 3. Ntese badugira ngo batoje ingahe. Ubwo ndashyira muri Rotfina Rwaka gatera Musa. Abo batatu banje. Ngewe nafata Kocha Wade, ngafata Kocha Shabani wa AS Kigali wakoreye muri Ruzagayura akagerageza ikipe kabiri ikaba iri imbere. Ngafata na Darkonovic, Robertinho na Mashami. Nge namushyiramo twagiye nyanyine ya mbere irimo rwose Mashami arimo cyane ati nyanyine ya mbere top scorer kwizigira ndago top scorer uzagera hano uzabawatsinda uri mu diplomate ntago bizagora twagiye ku muzamu ajya wize political science twikomereza best goalkeeper of the season. Abazamu beza ba saison
ni Mario abanjye ariko influence bagiye kuvuga abanjye ugahita uvuga abawe nimuranye influence n'ubundi wavuga umwe muzamu wa Mukura n'ubundi yagize season nziza atsinda n'amakufra yitwa Sebwato Nicolas yamukura nubwo yagize season mbi n'ubwo ku mwanya wa 7 ariko not bad ni myanya isanzwe ariko by'umwihariko ni kapiteni wa Mukura yagize season nziza mu by'ukuri kongera ishimwe Pierre Camio agize agarutse avuye ku ntebe abasimbura mwana wanyuze mu bihe bikomeye muri season agarutse mu kibuga agumisha APR muri course au titre ishimwe Pierre Mario ubwo nuwo wa Mukura mvuze undi n'umuzamu wa Kiyovu nawe bakoreye muri condition Rwanda Jimmy Jihad nawe vraiment agize match nziza nyinshi rebye nama ko Kiyovu gitsinze match zengana zo polisi itsinze mpamvu ze mashami gaseka Kiyovu match itsinze zengana zo polisi itsinze muri seso match 10 zo match 10 rero Jihad vraiment zikoze magazi gakomeye babonye amanota 3 na borebye je ariko mu nominees nashyiramo kadimi ndamuso ubutumwa afande CDS aradukurikiye atwohereje ubutumwa agira ati Comrade Kwizigira and group ndabasuhuje nyemerera nshimire ubusesenguzi bwanyu ariko nk'umuntu mpinyuze abo basifuzi mpuzamahanga muvuze muri abo muvuze uwiyemereye ko yigeze kuzanira ekipe koca yayisifurira uwo ninde hari umusifuzi mpuzamahanga ngo yigeze kwiyemerera ko fande komenya umuceri reta tugiye umuceri mwinshi muri abo muvuze hari uyemereye ko yigeze kuzanira ekipe muri abo mpuzamahanga yego none uwo yayisifurira b muvuzemo wasifuye akanga igitego cya polisi ngo nticyagezemo cyangwa ntiyakibonye ananirwa no kureba ko uwo mupira wanakubise ku kaboko warwanaga no gukuramo uwo mupira wavuga ni Celeste ko wasifuye match ya polisi ni igitego kitavugwaho rumwe yariyo na polisi yego cya gitego kitavuzwaho rumwe atemeye wa Diane yarwanye nawe yego football is a fair game amarangamutima iyo ushatse kuba objective wirinda amarangamutima cyangwa ukiheza ngo utayagaragaza nambukiriza iki gitekerezo arakoze cyane se match nitoza abasifuzi mpuzamahanga wenda twarebe nibyo navuze ariko abiruzuzanya nyine nibyo navuze no mu basifuzi mpuzamahanga bose harimo batavugwaho rumwe niba hari igitego yanze kigaragara ko Kirovias niba hari uwagize ibyo atangaza hanze y'ikibuga niba hari umusifuzi hari amafoto ye hanze yambaye jezi ya ekipe akunda pete turavuga ko ari icyo yamufashije ibyo byose byakarebweho niba hasigara batatu aribo beza akarugo bahabwa izi match yego zo guhatanira igikombe ndumva ari igitekerezo cyuzanye n'ibyacu cyiza rwose ego twari tugeze ku bazamu tuvuga ko Kademi Ndaya yakajemo kuko umurabye kasa clean sheet igeze gukora clean sheet 8 nubwo wenda nyuma yaje guhagarikwa ariko nawe mu banominiz yakajemo urumva yego ku gitego ahubwo igitego cya sezo igitego ni Baka rwose igitego yatsinze Mukura asimbuye muri bya bitego bibiri bya shot rikomeye cyane cyane gikurikirana n'icya Clement aho ngaho ibyo bitego bibiri ndabyibuka byiza abantu bashakira handi ibitego byiza cyane niyo kategori ya nyuma niyo kategori ya nyuma ubwo ahandi ni ugutora abakinnyi 11 best level ubwo n'ubundi muri abantu twagiye tuvuga mu bazamu banigiye na Clement n'abandi nabuze cyane kubana natwe mu rugo rw'imikino mugire weekend nziza turabakunda cyane.